kurya umufatiramo umugabo araza agahita agira ngo nakamashuka amufashe pacu ayinjijemo azi ko ari imikino ugahita uyifatiramo abantu ukayinyonyorizamo ukayizunguziramo n'umubabaro wari uyifitiye iwe ukavuga ati mana we koko uyu mugabo yajyaga he umugabo nawe agashaka kugira ngo ayivanemo kubera uburyo buba buri matire ati sheri tiregumereza aho ngaho noneho warangiza ukayifatiramo fresh rero uburyo bayifatiramo uyifatisha amatako y'imbere ukayikaragiramo umugabo bitewe n'ibyishimo bayumvamo kubera iyo uyifatishijemo kura kw'imbere ugenda uyikaragiramo gutyo nyine uyinyongera ugenda uyinyongera ikagenda yumviriza amanyoye agera akagenda gutyo kumugabo kumunyengera agenda gutyo nk'umuntu udahari yumviriza ibyishimo akaba yashiduka yagize gute yahise anarangiza bitewe n'uko yumvishije ibyishimo bidasanzwe mbese byari wane noneho koko ndabayifatiyemo aba yayifunze fresh ku buryo ntaho wamucika so wamucika ujya he noneho yarangiza akayikaragira akayinyongera kuko n'abayinyongeye nyine ibifashemo bye ntaho yajya none urumva akayinyongera kwa kundi bigenda ikorakora amatako yose ishaka kuzamuka ikora kuri clitoris aragenda umugore akajya muri mudu ugasanga ibintu byaryoshye ibintu byabaye neza. Hello, nongeye kwasuza cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana akomeza kubana namwe nizere ko mumeze neza cyane nanjye ndaho ndasekeje ndashimishije ndababaje mbese byose ndimo hagati mbese ntabwo wamenya ko ibintu bimeze nizere ko mumeze neza rero kandi ndakeka neza ntashidikanya ko abantu bose mumeze neza. Uyu munsi wa none aha rero nk'uko musanzwe mubizi hano turi ku biganiro byacu byiza mana we ari njya mbitekerezaho nkumva mbese byabaye isukari ivanze n'ubuki byanryohanye nabuze ibyo mbivugamo ariko buriya mw'abantu mwe ntimugatinde kumva burya biba byiza iyo mugize gute iyo mubashije kumva vuba kurya umufatiramo umugabo araza agahita agira ngo nakamashuka amufashe pacu kakamashu kera bajyaga bafatisha imbeba ndakeka murakazi ndetse n'ubu ngubu ndakeka hari sinzi buracyabaho mu nkengero z'umujyi ndakeka turacyabaho ugasanga nyine umuntu ayinjijemo azi ko ari imikino ugahita uyifatiramo abantu ukayinyonyorizamo ukayizunguziramo n'umubabaro wari uyifitiye iwe ukavuga ati mana we koko uyu mugabo yajyaga he umugabo nawe agashaka kugira ngo ayivanemo kubera uburyo buba buri matire ati sheri tiregumereza aho ngaho noneho warangiza ukayifatiramo fresh rero uburyo bayifatiramo uyifatisha amatako y'imbere ukayikaragiramo umugabo bitewe n'ibyishimo bayumvamo kubera iyo uyifatishijemo kura kw'imbere ugenda uyikaragiramo gutyo nyine uyinyongera ugenda uyinyongera ikagenda yumviriza amanyoye agera akagenda gutyo kumugabo kumunyengera agenda gutyo nk'umuntu udahari yumviriza ibyishimo akaba yashiduka yagize gute yahise anarangiza bitewe n'uko yumvishije ibyishimo bidasanzwe mbese byari wane ariko mana yanjye ubu nzabagire ne koko kugira ngo mujye mubasha basi kumva uburyo ibintu biba biryoshye ariko si uko mana simbizi gusa icyo nababwira cyo ni kimwe nuko ibyishimo ari byiza kandi ibyishimo birahenda ntacyo wabona ubigura nta n'icyo wabona ubinganya nacyo ariko ninkubwira ngo azabikore yumve noneho koko ndabayifatiyemo aba yayifunze fresh ku buryo ntaho wamucika so wamucika ujya he noneho yarangiza akayikaragira akayinyongera kuko n'abayinyongeye nyine ibifashemo bye ntaho yajya none urumva akayinyongera kwa kundi bigenda ikorakora amatako yose ishaka kuzamuka ikora kuri clitoris aragenda umugore akajya muri mudu ugasanga ibintu byaryoshye ibintu byabaye neza ku buryo mugabo iyo ubitekerejeho usanga ibintu byagize gute byakaze mbese nyine biba byakaze niyo mpamvu rero tubabwira ngo nyabuneka umugore wawe niba atajyaga abikora nabigukoreye maze wumva uwo munezero kandi agerageze kubikora neza kandi mugabo nawe gerageza kubibwira umugore wawe abigukorere kandi mugore nawe bikorera umugabo wawe kugira ngo mwese muhurizemo muryoherwe. Murabizi rero icyo tubifuriza ni umunezero utazira gushidikanywaho mukomeze kugubwa neza ndabakunda bye.